Attention, reka turacomeka pasi ya Kubu, aramusubiza muri défense ya ekipe ya Kiyovu, aragaterura Uwimana Yakubu, umusore w'umushinga nahe w'Umurundi. Umupira uragenda urarenga hariya, ni kurengurwa na ekipe ya Kiyovu, arawurengura Asmani Ntwari, kora amakosa hariya. Mpira, amasifuzi Mutesi Alice, deuxième assistante, umusifuzi wa kabiri y'igitambaro, aravuga ati mwakoze amakosa ku ruhande rw'imoso rwa ekipe ya Rayon Sport. Agiye guterura umupira umuvandimwe Fabrice, tera umupira muremure, Fabu kizizamu neza, peti kabisa witwa Ntwari Asumani. Umupira arawurenza, ukina kuri kabiri, ukina kuri kabiri ya Kiyovu, Ntwari Asman. Attention, arawurengura neza cyane Fabrice, arayifunga neza cyane Yves. Attention, Yves Habimana, umupira arawurengereza no kurengurwa n'ikipe ya Kiyovu. Uko amasaha yagiye icuma, abantu bagiye binjira kabisa, urabona ko stade Abayovu amafaranga yo rwose barayabonye. Amafaranga bayabonye. Amafaranga barayabonye. Stade wenda nubwo itakubise ngo yuzure, ubone ipfutse no hejuru, ariko bayabonye. Basane aramusiga, Basane imbere zo mu rya Kiyovu, aranyanyagira kumwihuta Basane muri buryo, Basane agashyira kwa Serumogo, aragafunga, akazamura, ariko kizizamu neza cyane umupira kuraho. Reka turebe Sefu. Sefu aragapasa neza cyane. Attention, Tambwe, Tambwe aragacomeka kwa Basane, kwande kwa comeka imbere zo Serumogo, ariko umupira kuraho neza cyane. Umupira kwa Kamoso, awutera utararenga. Attention, passe neza cyane Basane, abariyo basaze imbere zo, ariko Basane ashaka kwipasa umupira muremure ngo bacike, ariko aramuproteja neza cyane Kamoso. Umupira awukuraho, ariko n'umuzamu arawubuka. Umupira muremure cyane, funga umupira hariya, Paplay zamuka yihuta, bagenda bamukurura, ariko amasifuzi aravuga ati ibyo ntabyo nabonye. Sefu, umupira muremure. Attention, umupira muremure cyane, gonga n'igituza. Attention, Yakubu, umupira muremure, ashakisha Cedric, Cedric n'umutwe. Attention, Moise, shot, ariko umupira awutera hejuru y'izamu. Ariko Moise urabona ko ntabwo ari umukinnyi mubi. Ntabwo ari umukinnyi mubi. Eh? Vraiment. Afite utuntu tw'udukombineza akorana na bagenzi be, touche ze, ukuntu atera umupira ni byiza pe. Ibyo kabisa. Tambwe Gloire shyira umupira hagati mu kibuga kwa Niyonzima Olivier Sef, subiza Serumogo mu ruhande rw'iburyo, cenga Serumogo Alomar, shyira umupira kwa Kabange, Kabange na Sef, abo ni Abareyo. Shyira umupira kwa Serumogo mu ruhande rw'iburyo, arazamuka gahoro gahoro Serumogo Alomar, Serumogo aragacoma kwa Tambwe Gloire, ikipe ya Sport imbere zamu, aragacoma atase, ariko barakiza izamu vuba vuba. Umupira ugaruka kwandikwa Imana Yves, Imana Yves. Attention, mu ruhande rw'ibumoso Imana Yves. Attention, umusore bakuye muri ekipe ya Rutsiro, umupira bawukora kwa Sefu, Sefu yohera Bayon, Cedric aragacoma neza cyane umupira kwa Moise. Attention, passe mbi cyane niyo David, passe mbi cyane niyo David, niyo David, Umuyovu umwe rukumbi wabaye présélectionné mu ikipe y'igihugu Amavubi. Aragucenga Yves, asize umupira kwa Ndayishimiye Richard mu murongo ugabanyije kabiri, abona Abareyo. Attention, iminota imaze gushira ari 5, igice cya kabiri gitangiye, bivuze ko tugeze ku munota 50. Kiracyari cya gitego kimwe cya Rayon Sport cyatsinzwe na Ndikumana Asman Garden ku busa bwa ekipe ya Kiyovu Sport Liga. Nibyo Axel, twinjirana na Inzozi Lotto muri iki gice cya kabiri. Reka nkubwire yuko rero kuri ubu ngubu mu kanya ku isaha y'i 2:00 ufite iminota 23 yo kuba ubikoze. Shaka amafaranga miliyoni y'amanyarwanda, urakanda *240*1#, hanyuma reka ushyireho ibiceri byawe 300 by'amanyarwanda, ubundi urebe yuko iri joro wararana miliyoni y'amanyarwanda. Nkubwira yuko bikwinjiza mu bantu 1500 bamaze gutsindira aya mafaranga. Umva rero ibintu byiza, buri wa kabiri na buri wa kane hatsinda abantu babiri. Yego, uyu munsi turi kuwa gatandatu, ariko iyo gahunda uyimenye ko kuwa kabiri no kuwa kane bwo hatsinda abantu babiri batsindira miliyoni. Iyo uyu munsi kuwa gatandatu wabona uyitwaye, mu gihe ku munsi wo kuwa gatatu ubwo murabizi yuko uguze tike imwe uhabwa indi tike ku buntu. Inshuti, hindura ubuzima bwawe ukina Igitego Lotto uyu munsi. Mwibutsa ko dufate telefone aka kanya, tumanuke, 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 tumanuke. Niba ufite ibiceri 300 cyangwa 600, gura tike imwe cyangwa ebyiri, ubundi urebe yuko miliyoni yaba iyawe. Icyuma kirahagarika kwakira token saa 2, gihita gikaraga gitange miliyoni. Kanda *240*1#, urahita ubona handitse Igitego Lotto. Uhite wemeza, uhite ushyiraho ibiceri byawe 300. Ushobora no kugura tike nyinshi kuko byakongerera amahirwe. Inzozi Loto, tsinda dutsinde. Kanya saa 2 wabona umunyamahirwe wikanda *140#, *1, oh sorry, *140*1#, wabona ari we uhise avuga ati: "Nabyumviye kuri Radiyo Rwanda, mfiteho turasa zanjye, none ndaranye miliyoni yawe." Birashoboka. Kabisa. Garuka neza, bareba, barizamukira neza cyane. Asman asa umupira kwa Sefu mu ruhande rw'iburyo kwa Serumogo. Serumogo aragafunga, aragahoza, arakazamura imbere zo Mariko agiye gutereka umutwe, arababeshya, umupira arawureka urarenga. Yakubu Uwimana. Axel. Yego. Sinzi niba utabona ko bashatse bagabanya gutera amakorosi menshi cyane. Kuki batagerageza gupenetera banyuze hasi? Kuko imipira bose barayiterura, barayiterura. Yego, baremye uburyo bujya kumera nk'ubwo ku gitego, ariko I think ko banakina bakanyuzamo, bagakora n'ibintu nyine ikipe itari gupredictinga, itasomye, bagacisha umupira hasi. Abasore bitwa ba Basane Kuranya ni abasore bihuta, akagerageza kuperikita yinjira muri box, akaba yapasa wenda barigendera hasi, nabyo byafasha. Yep. Kabisa. Cedric aragapasa neza cyane kwa Bayo, baramusunika, bamutereka hasi hariya, kora ikosa rikomeye cyane Ndayishimiye Richard. Ariko rero Sheriff Bayo, ni kufra kipe ya Kiyovu neza mu ruziga hariya, ariko mu gice cya Rayon Sport niho bagiye guterera iriya kufra, niho bagiye guterera iriya kufra. Attention, aragatera Yakubu, umupira kwa Kamoso mu ruhande rw'imoso. Kamoso, Basana amurusha imbaraga, Basana amurusha imbaraga, umupira no gutereka imbere zamu, rinzwe na Pavel Nzira. Akaro kameze, minota.